wowe ni wanyumvira ubusa nza kubwira byose nacyo nsize inyuma wowe ni wumva mona rimwe amashyi menshi cyane kuri Cedric indirimbo rero nyirayo yahise avuga ngo ntabwo yancikwa uyu mwana niyo mpamvu rero tugiye guhamagara umuyobozi mukuru mama Ineza mama Aline Gahongayire aratambuka umwanya n'uwabo asenga isengesho ati mwami wanabamburanye rwanabandwanye yitwa isimwe yari muri zaburi uwiteka afata ingabo nini aguke gutabara uwiteka aza kuburanira ku buzima bwawe uwiteka uyu munsi aza kurwanirire nakuburanira naba azakuburanya umenyeshe ko umwami imana aje kugutabara aje kugukiza umwami wa Ashuri aje kugukiza ibyago byose birashoboka ko waba uri ufite ibyago byose birashoboka ko waba ufite ibibazo bikugose birashoboka ko waba ufite byinshi bikugose kandi bitaguhaye amahoro ariko umwami imana aje kugutabara haleluya urebesheje amaso yawe hatambutse cyangwa ukarebesha amaso yawe ahura ubu nibyo uri kubona ubona ibyakakwishe bihari ndetse ubona n'impamvu utapfuye nawe ari ukuri ku mugongo w'Imana impamvu utapfuye rero si uko ibikwica byabuze ahubwo byaraje bisanga uri ku mugongo w'Imana impamvu ucyujuje ibice by'umubiri si uko ibiguca amaboko cyangwa amaguru byabuze ahubwo byaraje rata bimaze kuhagera bisanga uri ku mugongo w'Imana amina haleluya sinzi niba uko ndi kubyumva ariko muri kubyumva ariko ijambo rikavuga ngo imvi zanyu zizarinda amina haleluya amen imvi zanyu zizarinda ziburuye nzi ngize ne nyiguhe tubwo rero abarozi nushaka ubihorere nuhura nawo nushaka unabwire ngo mwihoye iki kuko imvi zanyu zizarinda ziburuye nzi amina iyi Imana yacu tuyifitiye icyizere kuko iduhetse ari Imana itarya uburozi kuko ari Imana iduhetse ari Imana idategwa ngo ikubitwe amafuni kuva turi ku mugongo wayo mbere yako kagambane mbere y'ibyo bapanga babipangira Imana iguhetse rata amina haleluya mbere yuko bavuga ngo kakubayeho mbere yuko bumva bagutega abantu babatega Imana iguhetse kandi iguhetse ntabwo ibasiga mu nzira amina haleluya dushimiye Imana yuko bajya baturugera mu biryo bagasanga twiyirije batega mu nzira akavuga ngo cano kuko uri ku mugongo wande wanjye Yesu aduha umugisha iminota mwamaye
ijana na mirongo itanu umurongo wa kabiri aravuga ngo mwishimire iby'imbaraga yakoze mwishimire nk'uko bikwiye gukomera kwayo kwinshi kadusubiremo mwishimire iby'imbaraga yakoze mwishimire nk'uko bikwiye gukomera kwayo kwinshi iyi sabuni ni iya Dawidi ashimira Imana ko yatsinze Goliyati n'intare ariko natwe abana tugomba gushimira Imana iby'imbaraga yakoze kuba twageze muri iyi hoteli ni iby'imbaraga kuba twagiye ku mama kandi dukora impanuka ni iby'imbaraga kuba twagenda ku mama ntitugire impanuka ni iby'imbaraga wow Kristela umukobwa mwiza w'abayoka ngahe uwa mbere mu gukora iki mu kubwiriza ariko se Kriste ubikora ute kujya ngo ubwirize kuri rwego abantu bose bavuge ngo amena amena mbikora neza ndabanza nkitegura nkumva ko ntari mu marushanwa ahubwo ndi gutanga ijambo kugira ngo abantu baryumve ribagirire umumaro ribahe n'inyigisho umaze igihe kingana iki utangiye kubwiriza kuva kera nukuvuga kuva kera nukuva ryari sinago wibuka imyaka hagati y'imyaka itanu n'itandatu hagati wose ufite ingahe irindwi ufite irindwi urakoze none se watekerezaga mbere y'ibi ngibi ko ushobora kuba ngo wakangahe nari mfite ubwoba none se wari ufite ubwoba hari ukuntu umwari wakoze mu majonjora wari wabaye haryo wakangahe wa kabiri nuko twabaye aba gatatu turi babiri mwabaye ba gatatu muri babiri ariko wese uvuga ko agomba kuba uwa kabiri ntacyo bitwaye ubu wavugaga ati ba bantu niba barimo hari umuntu wavugaga turi yawe sinewe umuceho nabivugaga ariko nyine ntabwo byari cyane ubwoba bwari buhari hari ari ubwoba ariko Yesu yagushoboje urumva umeze gute mu mutima wawe muri aka kanya ndishimye ariko no mu maguru harimo ubwoba urakoze cyane Kristela none Imana iguhe umugisha mwinshi kandi ugende ukomeze kuzamura impano yawe sibyo amen murakoze urakoze cyane